Bakunzi banjye rero dukomeje ku nkuru iravuga iti hahirwa umuntu utinya Uhoraho. Hahirwa umuntu utinya Uhoraho. Iryo ni ijambo ryiza cyane, amagambo meza cyane buri muntu wese agomba kubanza agatekerezaho. Ikindi akagendera mu mayira y'Uwiteka Imana. Hahirwa umuntu utinya Imana, akagendera mu mayira yayo. Uwo ni we Imana iha buri kimwe, ikamutegurira buri kimwe cyose, kuko uwo arahirwa. Uzaba umunyamahirwe kandi bizakugendekera neza kuko uzaba utinya Imana, kuko uzarya ibikeshejwe amaboko yawe. Niko Uwiteka abishaka kandi niko abidutegeka. Umugore wawe azamera nk'umuzabibu w'indumbuke mu nzu yawe, kuko uzaba ugendera ku byo Imana ishaka kandi ku byo Imana ikunda. Ijambo ryiza Imana itwigisha kuvuga mu mitima yacu, ritubamo no gutinya Imana, kugendera mu nzira zayo, gukurikirana iby'Imana idusaba kandi tukabikurikirana neza mu gihe yabishyize imbere yacu ngo bitubere